Ni kuri ribu ii ndagira ngo mbambire ako se mwe mwabona biya bicyo biri ku isoko nago muwa mubibona erega ikibazo urumva urabona harimbwa zororewe mu bipango burira abake bikigaye biganye abazungu b'abanyaburayi bororimbwa burimbwa neza sigaye z'ikinyama umuceri kawunga urumva zatumye ibiryo bihenda urumva ubicyo cyakawunga cyagwaga 300 kibuga amafaranga 1,000 icyo cy'umuceri cyagwaga 1,000 cyagwa 18 none n'isukari nayo ngo yongeye azamutsengwa ageze ku 1,000 nako mwawe mubizi nta kintu kibabasha ubugari bwaguraga igitana none buri ku gihugu imbwa zisigaye zijya makaroni zikajya viandashi nta muntu ukijya inyama ya viandashi cyangwa ujya inyama reka reka none ubu ngubu se mwabona inzara itameze nabi mugiye mugabanye ibiciro ku isoko mukabyara mudona inzara imeze nabi ntabwo mubibona ariko ribu ndabizi ko mukemura ibibazo byinshi ariko nicyo mukinjiremo da kuko ndabona ibintu byarayoberanye ibintu bivuga umunsi umwe ugahita bizamu yigo ko bimeze